Bakunzi bacu mwongeye kwirirwa, murakaza neza kuri GNZ Zamuka, ikaze. Ese nawe urashaka kumenya uko wakwihangira umurimo n'uko wagera ku bukire? Bana natwe muri iyi video tugiye kwiga intambwe 6 z'ingirakamaro zizagufasha kugera ku bukire. Ushobora kuba ushaka guhera ku mushahara cyangwa se ku mafaranga ufite make. Shyiraho umugambi w'intego yawe, tujyane neza intambwe ku yindi, nuzikurikiza mu buzima bwawe busanzwe cyangwa se mu iterambere ryawe uri gushaka kugeraho, ndabizi uzabigeraho. Ikaze. Intambwe ya mbere mu ntambwe 6 tugiye kureba ni ugukora neza igenamigambi y'imari yawe. Ese igenamigambi ni iki? Ese utekereza ko gukora igenamigambi ari ingenzi muri business cyangwa se mu bucuruzi bwawe? Yego, ndagusubiza, ni ingenzi cyane. Intambwe ya mbere ni ugukora ingengo y'imari. Ibi bigufasha kumenya neza aho amafaranga yawe ava ndetse n'aho ajya. Icyo usabwa ni ukugenda wubahiriza aya mahame 3 tugiye kureba. 1. Shingira ku mushahara wawe. Urugero, niba ukorera amafaranga 100,000, fata ibyo ukeneye by'ingenzi gusa. 2. Gabanya ibidafite umumaro. Urugero, kugura ibyo utifuza cyane, shyira ayo mafaranga mu kwizigamira. Ibyo bizagufasha kongera ubwizigame bwawe. 3. Shyira amafaranga mu byiciro 3: 50%, 30% na 20%. 50% ni nayo kugura ibyo ukeneye mu buzima bwa buri munsi kugira ngo ukomeze ubeho. Harimo guhaha, kwishyura inzu, kwishyura amazi, umuriro n'ibindi. Ugura byumva ko ari 50,000 ku muntu uhembwa 100,000. 2. 30% yagirayo kwizigamira cyangwa se gushora mu mushinga runaka. Hanyuma 20% ayo ngayo yazigamire ku bindi byose by'imyidagaduro ukeneye. Ese ni urukweto ushaka kugura? Ese nawe ushaka gusohoka ukajya i Gisenyi? Ese ni ikindi icyo ari cyo cyose ushaka gukora ikintu kijyanye na entertainment? Ibyo ngibyo biharire 20% by'umushahara ukorera. Ese waba ubizi ko ingengo y'imari ikora nk'umuyobozi wa buri faranga ryose ukoresha? Nizere ko ubimenye niba utari ubizi. Reka dukomeze. Intambwe ya 2 ni ukwizigamira. Kwizigamira ni igikoresho gikomeye cyo kwiyubaka. Dore uburyo wabikamo amafaranga yawe neza kandi byizewe. 1. Tangirana bike ushoboye. Urugero, niba uhembwa 100,000, fata 10% by'umushahara wawe buri kwezi ubyizigamire. Ubwo urumva ni 10,000. Mu gihe cy'umwaka ayo mafaranga azaba 120. Ese 120
utekereza ko nta kintu wayashoramo nayo akabyara andi? Reka dukomeze tubirebe hasi. 2. Menya intego yawe. Ese ushaka kugura inzu cyangwa ushaka gutangira umushinga muto? Zigamira ibyo wifuza kugeraho kugira ubashe kubigeraho. 3. Shaka aho ubika amafaranga yawe neza, urugero nka banke cyangwa amatsinda y'abizigamira hamwe. Ese wari uzi ko niyo watangira kwizigamira make buri kwezi bigufasha kugera ku nzozi zawe mu gihe runaka? Reka dukomeze ku yindi ntambwe, ndakeka iyi yumvikanye. Intambwe ya 3. Gushora mu mishinga. Iyo umaze kwizigamira amafaranga make ushora mu mishinga. Ugomba gushora mu mishinga kandi igaragaza ko izunguka. Dore uko ushobora gutangira. 1. Hitamo umushinga woroheje nko gucuruza ibiribwa, ibinyobwa cyangwa ibikoresho byoroheje. Urugero, ese ushobora gutangira kugura amazi, aya mazi yo kunywa. Ushobora gutangira ku macupa 10 cyangwa se n'andi arenzeho, ubwo urwo ni urugero ntanze. 1. Ushobora kurigura amafaranga 300 ukarigurisha amafaranga 500. Buri cupa rimwe uba wungutseho amafaranga 200. Uko uzagenda ugurisha byinshi, amacupa menshi, niko uzagenda ubona inyungu nyinshi. 2. Ushobora gukoresha ubumenyi bwawe. Niba usobanukiwe iby'ikoranabuhanga, ushobora gutangiza serivisi z'ibyo uzi kandi ukabikora ubikunze. Ngira ngo ujye ubona bariya bakora iby'irembo, bariya bafite amasiberi cafe cyangwa se za papeteri, bariya baba bakoresha ubumenyi bafite nyirizina. 3. Garagaza kugenda wihuta. Shora amafaranga make ariko wite ku nyungu ziri imbere. Intambwe ya 6 kandi ari nayo ya nyuma ni ukugira discipline. Discipline ni inkingi yo guhirwa mu bintu byose. Uko uzakomeza guhozaho no gukorera ku ntego, niko iterambere rizagushimisha, kandi komeza ukorere ku ntego, ukore neza, wirinda gucika intege, kandi ukorere ku gihe. Ku bantu babashije kwihangana bakarangiza iyi video, tubafitiye bonus. Bonus yacu ku bantu babashije kwihanganira kurangiza ino video ni iyi ngiyi ikurikira. Ubuzima bwawe se wari uzi ko ari bwo bw'imari yawe ya mbere? Reka tubirebe. Mwakoze kudukurikira kugeza ku musozo w'iyi video. Dore akantu gatoya k'inyongera ugomba kugenda nawe umenya. Buri gihe ujye uzirikana ko ubuzima bwawe bwiza nibwo butunga imishinga yawe. Nta kintu wageraho udafite imbaraga n'ubuzima buzima buzira umuze.
uko wabikora: 1. Itegure neza buri gitondo, gabanya imihangayiko, ukoresha umwanya wawe neza, ibyo bizagufasha. 2. Shyira imbaraga ku kugira ubuzima bwiza, fata amafunguro afasha kandi ugire igihe cyo kuruhuka. Ibyo bizagufasha gutekereza neza no gukomeza ugumye ku ntego zawe. 3. Irinde ibintu bikuruhiriza umutima. Jya wibanda ku by'ingenzi kandi biguteza imbere. Ese wari uzi ko ubukire bwa mbere ari ubuzima bwawe? Komeza umenye ko kuba umukire atari amafaranga gusa, ahubwo ni uburyo ubaho neza kandi ugateza abandi imbere. Ngaho niba hari icyo iyi video igufashije, ntiwibagirwe gukora subscribe. Tubwire muri komenti icyo iyi video igufashije cyangwa se n'ikindi twazakwigisha muri video zizakurikira. Ntiwibagirwe gukanda like. Komeza ugire ibihe byiza kandi witeza imbere.